Yes, reka nangire nshimira abakunzi bacu mwese aho muri hose mu mpande zisi zitagiye zitandukanye abari mu Rwanda cyane cyane mwebwe duhorana mu bintu biba bigiye bitandukanye inkuru zishyushye tuba tubagezaho biciye ku mbuga nkoranyambaga zacu ku rubuga rwacu www.ibyamamare.com ndetse nanga kuri TV yacu inyura kuri YouTube ibyamamare TV cyangwa se IBM TV agira ngo babwire ngo wowe utarakora subscribe akaniko kanya kugira ngo nawe ukande subscribe niyo nzogira ukandeho ubundi ubashe kubona ibishya byose tuba tugufitiye bamaze gukora subscribe mwese ndagira ngo babwire ngo thank you mukomeze kumererwa neza. Yes, nkuko musanzwe mubimenyereye rero mu nkuru nyinshi tuba tugenda tubagezaho haba inkuru z'ibiba byabereye hano mu Rwanda ibiba byabereye mu mahanga haba mu bisata by'imyidagaduro mu mideli ndetse no mu zindi ngingo ziba zigiye zitandukanye kuri uyu munsi rero duhereye muri Nigeria ngira ngo ni inkuru nziza cyane inkuru y'umunyarwenya umwana ukiri mutoya cyane ariko wakomeje kugenda atungura abantu nta wundi rero uwo ni umwana ukomoka mu gihugu cya Nigeria muri Nigeria uwo ni umwana wamamaye cyane ku izina rya Emmanuela ndizera nta muntu n'umwe wari wagera kuri YouTube tarakanda ngo adebe Emmanuela mu dukino bagenda badukinira twe gusetsa nk'umukomedie umwe mu bakomedie beza Emmanuela rero uyu munyarwenya w'imyaka 10 yatunguye umubyeyi we amumurikira inzu yamwubakiye urumva umwana w'imyaka 10 yubakiye nyina inzu y'akataraboneka umubyeyi w'umunyarwenya ukomoka muri Nigeria Emmanuela Samuel aherutse gutungurwa no kubona umwana we w'imyaka 10 amuha imfunguzo z'inzu yamwubakiye Emmanuela yakoresheje inyunga kura mu byo atangaza ku mbuga nkoranyambaga kuri YouTube maze yubakira ababyeyi be inzu mu nkuru ya BBC yavuze ko uyu mwana yatangaje ko yifuje kubakira nyina inzu ifite igorofa ariko kuko atari Aliko Dangote umukire wo muri Afrika bityo yabashije kubaka inzu ihwanye n'ubushobozi yari afite Emmanuela yongeyeho kandi ko yishimiye kuba abashije gusoza isezerano yagiriye nyina umubyara ubwo yamubwiraga ko azamwubakira inzu kuri we ngo abona nyina akwiriye gutura mu muturirwa ariko ubwo nibwo bushobozi afite kandi avuga ko atari buterere iyo ngatekereza ko azagwiza ayo kubaka uwo muturirwa maze umunsi umwe agashyira nyina nawe mu muturirwa uyu mwana w'umunyarwenya kandi ukiri muto ya ku myaka ye 10 yatangiye umwuga wo gusetsa kuri YouTube afite imyaka 5 gusa ndabizi abantu mu muziki kuva kera cyane Emmanuela yashimiye umusore bakorana akazi kabo bakunze kwita Uncle Mark ndizera abantu bazi cyane izo filime zabo z'urwenya rwabo Uncle Mark baramuzi kuko ngo Uncle Mark yashakaga kugurira mu gihe uyu mwana yashakaga kugurira se imodoka Uncle Mark yayibukije uyu mwana ko hari isezerano afitiye nyina amwibutsa ko yamwemereye kuzamwubakira inzu atangira kwizigamira maze akabasha gusoza isezerano yagiranye na nyina Emmanuela yahise asaba ucunga umutungo we gutandukanya amafaranga akorera akavamo ayo gufasha abana b'imfubyi ayo kubaka inzu ya nyina ubwizigamire bwe ndetse n'ayo gufasha umuryango we mu buzima busanzwe ngira ngo ni inkuru n'intera nziza uyu mwana amaze kugeraho amaze no kugeza ku muryango we uyu ni umwana wakomeje kugenda avugwa cyane atangwaho ingero nk'umwana wagerageje gufatisha abantu publike nini cyane ku isi binyuze kuri YouTube uyu mwana rero Emmanuela wakomeje gukora ibintu bidasanzwe ngira ngo yaboneyeho hari indi nkuru yigeze kuvugwa twakomozanyaho ihuye niyo ya Emmanuela umwana wo muri Uganda umwana w'umuhanzi witwa Fresh Kid mu minsi yashize aho mu gihe yatangiraga kuririmba kubera ukuntu yari akiri mutoya leta ya Uganda minisiteri y'uburezi yatangiye gusaba uyu mwana ko yareka ibintu bya muzika agahagarika ibyo by'impano ze maze agakurikirana ibijyanye n'ishuri mu rugero rero uyu mwana Fresh Kid yatanze avuga ko n'umwana nawe yakomeza agakora business ye ahangaha yavuze ko nanjye mundeke nkore nanjye nkore imirimo nshimisha abantu n'ubundi na Emmanuela n'umwana kandi yabikoze akiri mutoya kandi ashimisha abantu
Yes, jirango ni inkuru nyinshi cyane tuba tugiye tubafitiye abakomeza kugumana natwe. Ndakomeza kubashimira mwe mukore subscribe na kindi mbasaba no gukora subscribe kuri iyi channel yacu ubundi dukomeza kugenda tubaha n'izindi nkuru zigiye zitanga.